Yes, hello guys. Ni wa mungu wanyu nanone ugarutse. So uyu munsi rero mbafitiye amakuru meza kuri baba ni mujya mugira ikibazo cyo kubura telefone cyangwa se cyo kwibwa telefone ugatangira wibaza ahantu telefone yawe ushobora kuyikura. Ngiye kukwereka uburyo ushobora guhita ubona telefone yawe ako kanya mu gihe baba bamaze kuyikwiba. Ushobora kwibaza ati se ibyo bintu nge mubwiye urabikora gute cyangwa se telefone wayibona gute mu gihe bayikwibye. Ushobora kuba bayikwibye uri muri bisi, uri mu isoko, ariko ngiye kukwereka uburyo wakora cyangwa se bwagutabara kugira ngo ubashe kubona umuntu ugutwaye telefone ndetse umukurikirane ureba ahantu ajya. So icyo ngusaba rero nk'ibisanzwe, niba uri mushya ugomba gusiga ukoze subscribe kuri channel kugira ngo video yindi cyangwa se video tuzashyiraho ejo ubashe kuyibona. So twihuse rero tudatinze, twagiye tugiye gutangira. Icya mbere ubanza gukora, iyo wibwe telefone urumva muri make nta yindi telefone uba ufite, ushobora kwitabaza iya mugenzi wawe ugahita uyimwaka ugahita ujya hano muri Gogo. Urugero, usabye telefone mugenzi wawe ugiye muri Gogo. So ikindi cya kabiri, ubugomba kuba uzi email yawe, email iri muri ya telefone yawe bakwibye. Urugero, njyewe nantiye telefone, ni telefone niye ndaje muri Gogo ndebye aho bashyiramo email, izi ni email z'umuntu niye telefone, noneho njyewe nkeneye gushyiramo email yanjye. So ndaza hano handitse add account to device makande kugira ngo mbashe gushyira mo email yanjye nyine yanjye nkore nakoreshaga muri ya telefone yanjye batwaye. So uraza ugashyiramo email yawe, nyi email yariri muri ya telefone batwaye niyo ushyiramo. So bivuze ngo iyi telefone ndi gukoresha niyo umuntu niye nyine kugira ngo mbashe kubona ya telefone yanjye batwaye. So ngiye kukwereka rero ubu ni uburyo bwizewe bushobora gutuma ubona telefone yawe ako kanya unject ugahita uyibona. So iyo umaze gushyiramo email rero bakohereza amakode nk'ibisanzwe nyine ukayashyiramo, ubu turi gukora login nyine, ubu ni mu yindi telefone, ubu iyi telefone niyo niyi muri makeya. Gukora login bakaguha nimero nyine bakakohereza agakode kugira ngo email ibashe kujyamo, urategereza bakohereza agakode. Ubu buryo burizewe kuko umuntu ugutwaye telefone aho yaba ari hose ubumureba, kuko ndakwereka uburyo uba umurebamo kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Wowe icyo usabwa, niba uri mushya hano kuri channel nyamuneka wibuke gusiga ukoze subscribe kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane fresh. So iyo ubonye rero aka email gatinze, icyo ukora ni iki? Uraza hano n'ubundi ukongera ukakaka nk'ibisanzwe, kuko hari igihe urakaka n'ubundi nk'ibisanzwe kugira ngo bakakoherereze. Murabona ko bahise bakatwoherereza kaka kode nyine ushyiramo kugira ngo email yawe ibashe kujya muri telefone. So mbibutsa yuko iyi telefone ari y'umuntu dutiye nyine igiye kudufasha kugira ngo tubone ya yindi yacu batwaye. So ibi byose birangije rero bivuze ngo ubu email yawe uyishyize muri ya telefone ya wa muntu nyine utiye, ugiye gushaka telefone yawe ese ninde muntu uyitwaye. So ikindi uhita ukurikizaho, uraza hano muri settings za telefone. So rahita uza muri settings za telefone y'uwo muntu utiye, ukandeho, uramanuka hano hasi ubona ahanditse Gogo. Ndizera ko hari kugaragara ahanditse Gogo, muri kuhabona mwese, uhakande naho. Urategereza so nkuko muri kubibona rero bahita bakuzanira email nyine. Ushobora kuba hari imwe ya yindi ye, ariko twebwe kuko twashyizemo ya email yacu
reka dukoreshe ingi tumaze gushyiramo kuko wende izingizi ushobora gusanga ari za email za wa muntu unoneho yawe ni ingi reka duhitemo iyi dushyizemo mukanya tuyihisemo turongera dutegereze gatoya nukuvuga ngo ibi bikunda ku muntu ukoresha email guys iyo udakoresha email ndakubwiza ukuri ibyo ibingibi ndi kukwereka rwose nta kintu byagufasha ndabizi ko abantu muri iki gihe mwese mukoresha email nta muntu ba utagira email noneho batuzaniye izi option noneho icyo ukora uraza ukanda hano kuri iyi find my device uraza uhakande turahakanze so ikindi ukora aka kantu nusanga katari select uraga selectinga nyine kugira ngo ubashe gufungura find my device so ntuzivuyeho so kubera umutekano rero hari igihe ibi ngibi biba bidakunda kugira ngo umuntu abashe kubirecordinga sinzi niba biri bukunde ariko birashoboka nyine byose so icyo ukora rero uraza nyine wemeze kuri ya email yawe nubundi washyizemo numara gukandara kuri find my device urahita wemeza nyine kuri ya email yawe nyine barakuzanira email nyinshi cyangwa suyishyiremo niba uyizi mu mutwe reka dushyiremo ni nge email zanjye zigenda zitandukanira ku mibare 58 niyo yiyingiye so itukanda hano next so urashyiramo naga password so muri kubibona ko telefone ziri muri ya email ari telefone eshatu ariko urabona ko nubundi nimwe uko byagenda kose nuko uvuga ngo ni telefone iyingiye bivuze ngo email yanjye iri muri iyi telefone ya ITP 17 ndetse na TechnoSpark 10 so nukuvuga ngo rero twebwe reka dukande kuri iyi TechnoSpark 10 kuko bahita bakwereka nyine email yawe telefone igiye irimo nyine nukuvuga ngo email yanjye iri muri izi telefone ebyiri so noneho rero ikintu uhita ukurikizaho murabona koko located ihisijyamo nukuvuga ngo bashobora kuba bayikwibye uri nk'ahantu mu mujyi cyangwa se aho waba uherereye hose yaba no mu ntara iyi location Google Map irakora Google Map n'ahantu idakora iyo waciye hano kuri Google Map cyangwa se kuri located my device ahantu hose irakurura haba hari station cyangwa n'ibindi byose hose irakurura so icyo ukora rero ushobora kureba umuntu uyitwaye ahantu aherereye aka kantu kakarocated uri kukabona aka ushobora kugakandaho bagahita bakwereka uwo muntu ahantu ari so tugakanzeho turategereza so murabona yuko bahita bakwereka ahantu ari dore ahantu ari nganga ni ifoto nyine bahita bayikwereka ahantu aherereye so bahita bakwereka aha niho merereye nukuvuga ngo aka karocated nk'uko muri kukabona hano niho merereye aka kantu nyine muri kukabona aha niho ndi niho nicaye hano nk'uko muri kubibona so aha niho ndi nicaye inzu aha niho mu rugo nk'uko muri kubibona hano so bahita bakwereka rero iyo hari n'inzu yaho nyine muri kuyibona ndizera ko biri kugaragara umuhanda ni keji 770 city nukuvuga ngo niwo muhanda nicyo cyapa nyine bahita babikwereka aho uwo muntu ari nukuvuga ngo iyo abashije kubuja cyangwa se kugenda aka kantu kagenda kamukurikiye aka kantu kameze nka location aka kagenda kamukurikiye ku buryo niyo agenda ushobora kugenda umukurikira ureba ahantu ajya aka undamutse ngiye mpagurutse cyangwa ngiye n'aka kantu kagenda muri kukabona hano akangaka nyine kahita kagenda kankurike bakwereka ubushyuhe byose bakabikwereka nyine n'umuryango arimo n'uyu nguyu ahantu ushobora guhita umubariza so ikindi rero nababwira iyo udashaka kugira ngo wenda winjire muri izo detaye cyangwa se n'ubundi buryo ushobora guhita umubona tubonye uburyo ahita umubona cyangwa se wamukurikira ariko tugiye kureba ese ushaka no kugira ngo
ushaka no kugira ngo uhamagare ushaka kuba uyibuze uri muri bisi ako kanya ugahita utekereza kuvuga ati njyewe rekanye hamagara inkoresheje email yanjye kuko urumva ashobora guhita yifunga cyangwa sagakora nibindi ariko nubwo waba wayifunze kose irasona iyo uyihamagaye ukoresheje iyi my device nkuko muri kubibona dukanda hano kuri tour link urabona murumva yuko telefone isoni ubwo ari nko muri bisi urumva yasoni nubwo yabijimije kose irasona iraka igasona kuko gogo device aho waba wayibitse hose irakora ikindi cyagatatu wenda ushobora gukora ushobora guhita ufactoringa ibintu byose birimo ukabikuramo kugira ngo niba harimo amabanga yawe ukaba wayadiretinga cyangwa se ukaba wabasha gufunga iyi rising device kugira ngo nawe ubwe ntagire ikintu akoresha telefone ntibimwemerere muri make uyifunge kugira ngo nawe ubwe ntashaka kugira ibyo asiba cyangwa se gufactoringa telefone ntibibashe kumwemerera wowe ubwawe numara kuyibona uzaba ari wowe ubyikorera cyangwa se ubifungura kuko ubutarabona telefone ushaka kubikora rero nubundi uraza ugakanda hano next ugategereza ugashyiramo ya email yawe ugahita ukanda following bihita bijyamo so njyewe nago nshaka kubikora ariko wowe ushaka kubikora ni kuri ubigenzo shyiramo ya email yawe wakoresheje nyine winjira muri ya telefone y'umuntu training 58 warangiza ugahita ubyemeza we ubwe ya nta kindi abashobora gukoresha telefone yawe so guys ibingibi birafasha ushaka wanayifunga wanayiburuka muri screen ukayiburuka ku buryo nawe nako ukayifunga ukayizimya mu yose telefone ukayizimya ukoresheje password ushobora kuyifunga ukoresheje password ku buryo nawe ubwe adashobora kugira gute kugira ikindi ayikoresha so guys nibi naberekaga murabona ko itunu tw'ubwenge ngemba mbakorera ari utuntu tubafasha nyine tubigisha ushobora kuba wayibuze buri muri bisi ahantu hose waba uri ushobora gukurikirana umuntu yitwaye twagiye tubibona hariya muri video yabanje ariko ubu buryo burakora ndabikuzeza gusa icyambere ugomba kwitaho cyane ni ukuba ufite email muri telefone yawe niba utagira email guys muri telefone yawe rwose menya yuko telefone yawe uyifite nk'umuntu ucuruza iduka ritabamo ibintu nyine ritabamo ibyo guhaha kuko iyo ubuze telefone yawe nta email irimo ndakeka nta bundi buryo bwo kuvuga ngo uzayibona biba birangiye so guys ndabashimiye cima ko munkurikira ndetse munansupportinga mugakora subscribe kuri channel mugasharinga video nk'izi ngizi zibafasha so ndabashimira God bless you kandi mbibutsa ko nibuje uri mushyashya kuri channel rwose ntukagende udakoze subscribe thank you so much mwakoze kubana nanjye nawe muri video ikurikira.